ya ruguru Lieutenant Colonel Guillaume Njike Kayiko kuwa kane yari yavuze ko ibitero bya M23 biri kwica gahenge. Ikindi ngo babarasiye ngo muri za groupema ya Bashari Mukoto. Iyo Bweru rero agace bafasha niko kitwa Bweru kakaba kiyongera ku yindi midugudu ya Nyange, Mpati ndetse na Bibwe yo muri iyo groupema ya M23 yigaruriye mu byumweru bibiri bishize. Hanyuma rero bakaba bakomeza kuvuga ko M23 yabiri kwica gahenge. Ku rundi ruhande ariko M23 nayo ikavuga ko ihoro ry'ingabo za guverinoma arizo ziri kwica gahenge. The Real Talk. Hanyuma rero muri Kenya baratubwira ko inzego zishinzwe umutekano ziherutse kuvumbura ibikoresho bya gisirikare ahubwo ngo zarashe abo mu mutwe wa Al-Shabaab ndetse bafata n'intwaro nini hafi y'umupaka wa Somalia mu gikorwa gikomeye cyo kurwanya iterabwoba. Na operation yakorewe mu gace ka Banisa Sub Country Mandera kitwa Banisa Sub Country County Mandera se. Bakavuga ko iyi operation yari yobowe n'ubutasi mu bikorwa byo kurwanya iterabwoba. Muri iki gikorwa hakaba harafashwe imbunda zirimo grenade igendanwa, roketi, bakavuga ko harimo amaroketi n'ibindi. Rero muri Kenya muri iki cyumweru nanone tuveyo tubimo bimenye nuko umukuru w'igipolisi yaje gukurwaho, guverinoma iraseswa. Byose Perezida Ruto abikora mu mugambo wo gusubiza bariya bigaragambya bitwa Gen Z. Yari yidoza ariko avuga ko ngo niba babona ataruje inshingano ngo nawe bamwirukane. Indeze umwe muri abo bayobozi mu nzego z'umutekano Duale ubirukana nde Ruto? No, yari yavuze ngo niba rutabona ntarakoze ibyo nagombaga gukora mu nshingano zanjye nanyirukane. Duale ariko avuga birangira samwirukanye, birangira n'abajyanye n'abandi bafite n'indirimbo bakoze bavuga ngo enda nawo cyane nabo bo babonye. Ariko se muri demokarasi perezida uziko uribuka kantu twize kuganira hano na polisi kajya gahora kanzamo kuba abantu nyine batazi ububasha bw'ikintu cyangwa umuntu runaka ku buryo muri demokarasi bashobora kwibwira yuko hari ibikoresho bimwe bidakora. Ibyo nabyo ni ikibazo. Umuntu ni perezida agufiteho ijambo nurangiza ugiye kuri mikoro uridose. Ni ikibazo gikomeye. Niho handi rero polisi yatubwiraga ko hari abantu bamwe baba batazi impamvu umupolisi agenda n'imbunda. Naho rero ku rwego mpuzamahanga niko se ngo Trump bamuraje. Akose buriya ni isasu. Nabonye ugutwi ko kwakomeretse ndetse arinzwe n'abashinzwe kumurinda benshi. Ariko sinasobanukiwe iryo sasu barashe riturutse muri crowd riraza ngo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo yarashwe mu bikorwa byo kwiyamamaza muri leta ya Pennsylvania. Urumva nese kwiyamamaza byaratangiye. Kwiyamamaza byabujijwe n'iki? Bagenda bashaka amajwi muri leta zimwe na zimwe ngira ngo biba bisa no kureba uko ubwitabire buhagaze. Reka twumve Marshal we waramutse. Aramutse Jonathan. Nikose amakuru y'iraswa rya Trump wayamenyeho iki? Bamurashe Trump yarasuye muri meeting yari arimo aho bita Pennsylvania. Umusinayipa rero wari umwitaye amurasa ku gutwi kw'iburyo. Yari afite ijambo arimo kuvuga nenga abo bahanganye mu matora, ubwo wenda n'abadiplomate tore ko tubivuga nta nabandi hari abahanganye abademokrate. Yumva isasu ry'ugutwi rero, hanyuma abamurinda bahita bamuzenguruka uko FBI n'abandi bivuga nuko nuwamurashe nawe yahise araswa. Agakomereka n'abandi babiri. Wabonye rero ko yari scenario itoroshye, ariko ni isasu rimwe uko byumvikana mu yaramwitegeye, ariko nta masasu menshi kuri iyo yabereye muri iyo meeting. Bahangana bamurasagaho. Yego. Ngayo ngo none ibyo byaba bica marenga ko Trump yaba yugarijwe cyangwa nubundi icyo wita kugarizwa sizi ngo ndiki wena nuko Trump
ibikorwa byagiye bibanza ni uko hari abagiye bamwereka ko kandidatire yidakenewe n'ubutegetsi bwe. Uribuka atera za Capitol ibirego niwe mu perezida wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mateka yayo washyizwe mu nkiko ari gukurikiranwa. Ibyo byose rero byagiye bigaragaza ko Trump ashobora kuba adakenewe muri politiki ya Amerika. Adakenewe nawe ntabwo yahuza abantu bangana kuriya muri mitingi. Ntabwo igiti kimwe ari ishyamba. Ntabwo wavuga ko Trump adakenewe kandi yaratsinze amatora amugira flag bearer mu ishyaka ry'abarepublike, kuko tujye tureba kuri fact twe kureba kubivugwa, kuko nyine umuntu adakenewe ntabwo ari wahagararira abarepublikani kandi yarigeze kandi afite iyo histoire yose nta hantu namwihisha. Ibintu biri politike abantu bapoliticinga kugira ngo babashe kuba bashyiraho umuntu icyasha. Mu yandi magambo, ntushobora no kuba umuntu uri umwere muri politiki imbere y'abantu bose, kuko ntawe uneza rubanda rwose. Rero ntabwo ibyo byose bya rubanda n'ibivugwa wabiherereza ku muntu ishyaka ryari rinini ryahisemo ngo abe umukandida waryo, kuko kwanza abarepublikani nabo ni abanyamerika. Baramutse babona Trump adakwiye nabo, kuko ni abantu, bakabona ko yahemukiye igihugu, ntabwo bamutoranyiriza ibyo ngibyo. Urumva ko izo ni politiki zishobora kuba zituruka ku ba demokrate kugira ngo bamutanishinga isura yiwe. Nawe kandi urabizi ntabwo yoroshye. Ntabwo kandi ariko ibyo byose ubishyira no muri perspective y'umuyobozi uwo ari we wese. Burya Jonathan nufata inshingano ya leadership y'umurideri, uzamenye yuko udashobora gusingizwa n'abantu abo ari bo bose, ndetse ntibinavuze yuko wabura impamvu zaherwaho abakunenga babikwerekezaho. Ngiye nicyo nabivugaho. Marisha, Karama, urebye uburyo ibi bintu byabayemo, reka twimagine scenario yaho umukandida perezida cyane cyane noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika agiye kwerekeza. Dutekereze ku mutekano ubuhari, noneho turebe umugabo wigeze kuyobora igihugu, ni umukandida perezida ariko yigeze kuyobora igihugu. Twimagine aho hantu ukuntu haba harinzwe. Noneho twibaze uwarashe ari muri opponent cyangwa ni agakino, kuko hari abavuga ko gashobora kuba ari agakino kakozwe nawe kategurwa mu rwego rwo kugira ngo yigarurire imitima y'abanyamerika. Nibyo nakubwiraga, turi muri media na monde ya social media, ariko hariho ikibazo cy'uko ushobora gusanga monde ya social media nayo iri mu byubatsi isi ya none, ishobora kuzahindura ukuri kw'imitekerereze y'abantu kugeza ku rwego umuntu ashobora gukoza impanuka akamanuka ku kiraro cyo ku Kinamba, imodoka ikamudiribura ikamukubita hajya hasi, bakavuga ngo arimo gukina prank. Umuntu bakamurasa isasu ku gutwi, kuko urumva nk'abantu bazi abahanga muri balistike mu bintu by'amasasu n'ibintu nk'ibyo ngibyo, ashaka kubwira ati muri mitingi havugiye imbunda, bishyira mu kaga umutekano mukeya w'umuperezida nka Trump. Ariko kuvuga ngo umuntu bamurasha isasu ku gutwi, ikure umwanya w'umunyamakuru nawe ushyire mu gaciro. Isasu ku gutwi warikiniraho planka, kuko ku gutwi none nyine yo mugende gahoro mwinyihutisha. Ku gutwi, ku mutwe ni ahantu abatireri abantu barasa baba bagamije kurasa cyangwa ku mutima. Ibyo ntabwo icyo ngicyo cyo ngishyize ku ruhande, kubera ko ntabwo yewe ntekereza ko ibibaye byose twabihindura prank, ariko na prank ziriho. Gusa icyo abantu bavuga nuko nihuse ino scenario ya Pennsylvania ishobora gusiga ishize Trump imbere, nubwo yarasanzwe agaragara muri sondage ko ashobora kuba ari imbere ya Biden, cyane cyane kurabona ko hano ku binyamakuru bitandukanye barimo kuvuga inkunga yahise abona mu by'amatora y'umuntu bita Elon Musk. Uzi ko batajyaga bavuga rumwe, uzi ko Trump yahagaritswe kuri za Twitter, ari kandi Elon Musk ni boss wa Twitter akimara kugura uru rubuga, ariko yahise ashyiraho iyo foto na commentaire bamurasa, avuga ko ahamagarira abantu bamukurikira basaga miliyoni 200 gukurikira Trump. Miliyoni 200 ubwazo n'abaturage, nubwo atari abamukurikira atari abanyamerika gusa, zenda gukabakaba abaturage ba Amerika yose. Isi yose yahise ihaguruka. Ndabona ibyo Obama yavuze, Biden nawe yavuze ko ashimishijwe nuko ngo batamuhitanye, nubwo bamushyira mu majwi y'abamuhiga. Ni benshi. Umunyamahanga mukuru wa Loni ndabonamo Premier Ministre wa Hongria uherutse kumusura, baramyibuka, bwana Orban uherutse kumusura, ubwo watoreye kuyobora. Asura nde? Ministre w'intebe wa Hongria uribuka ko yatoreye kuyobora umuryango w'Uburayi, akirukira kwa Putin, akirukira kujya kwisurira
Ubushinwa uzi ko bitavuganwa n'umwe bw'Uburayi, noneho yajya muri Amerika ntajya kwa Biden uri ku butegetsi, akajya kwisurira Trump uri mu matora, urumva? Ibyo byose impamvu ako gaciyeho umurongo, wibaze kuba Uburayi buri mu ntambara na Putin, ariko umuyobozi w'Uburayi ngo akaza kwisurira Trump, n'abaheza ngo bashobora kureba bakavuga bati amagambo ya Trump yuko azamena isupu mw'inshishi y'intambara barimo kurwana na muri Ukraine barwana n'Abarusiya. Abona ko abanyamerika no baha imbunda nyinshi Ukraine, bashobora no kuvuga bati uyu muntu ugiye kuza guteza ibibazo agatuma tugaragara nkaho umugambi wacu wo gushyigikira Ukraine udashojwe, akumvikana n'Uburusiya. Abaheza ngo bashobora kwimurasira n'abademokrate batabirimo, kuko abanyamerika ntabwo ari abantu batekereza ko bashobora kuyoborwa n'amashyaka barimo, ariko n'umunyamerika ugashobora kwikora agakora igitendo ku giti cye, byose birashoboka. kuki se bidashobora gukorwa n'abatamushaka muri politiki? Reka nkwereke, niba dushaka kujya muri uwo murongo, abatamushaka muri politiki ushobora kubaha 50%, ariko nawe gutegura senario tusipoze ngaramutse yirashweho, kuko bimuhesha icyo gikundiro, kuko ntibikunze kuba muri Amerika nabyo kabihereza indi 50%. Niyo mpamvu yipoteze kuyanaliza byagorana, ariko abantu bayiharira opinion bakabitekerezaho. Gusa umuntu upanga kukurasa akakurasira kuri metero 125, urumva n'ikibuga cy'umupira wongeyeho 1/4 cyacyo, ni ahantu kure cyane, ntaguhushe akakurasa ku gutwi, kiba ari ikibazo. Gusa umuntu akibaza, uretse ko imbunda z'abasniperi bakunze kuvuga ko hari zire kuri sasu rimwe rimwe, kuki wamurashe atamurashe mu buryo bwo kurasa ibyo bita rapid fire, urasa vuba na vuba, ariko kandi ukaba wanarasa usa nk'utembereza imbunda kugira ngo ku masasu yihuta utamuhusha. Ibyo nabyo wabitekerezaho, kuki byabaye isasu rimwe rimureba ariko wenda ntagire, nabyo wabitekerezaho. Ubundi se aho yarari buri asantu hagomba kuba harinzwe? Aho yarari harinzwe, n'urebye n'ukuntu bahise bamutwara ku modoka yari yabishinzwe umutekano wiwe, ariko ntabwo wavuga ngo ntabwo wavuga ngo nibyo bita ntabwo wavuga ngo agatuti yarariho, kuko yarimo avuga discours. Ntabwo wavuga ngo podium yarariho, yari byo bita ilitrasekirize. Ikintu kiri ilitrasekirize ni uburyo umutekano wazamuye ku rwego rwo hejuru. Harabubona nka biriya birahuri bavugiramo mu mamitingi, biri bullet proof, ntabwo ariko byari bimeze. Gusa wenda ya makoti atamenwa n'amasasu bahita babatwikira, urebesheje amaso ashobora kuba yakoreshejwe, ariko ibyo byose birahamya nuko FBI yemeje yuko yari tentative yo kumwica, kugerageza kumwica, kurusha ko twabyita andi mazina, kandi ubwo rwego rufite ubushobozi rwatangaje icyari kigamijwe. None se ubwo Marisha, ntabwo bishobora guteza umwuka mubi ko Trump uribuka ubwashize igihe bavugaga ko yatsinzwe amatora, wabonye imyigaragambyo y'abamushyigikiye yateye inteko ishinga amategeko ya Amerika, ntabwo bishobora gukurura izindi mvururu muri Amerika? Imvururu zishobora kubaho, ariko ubu ngubu reka tubishyire ku munzani, tuvuge ngo imvururu zabaho ni iz'umuperezida warashwe, yahoze ari umuperezida, kandida perezida warashwe agahushwa, ariko ntabwo ari imvururu ziri ku munzani wa kandida perezida warashwe bakamuhitana. Cyokora hari uwavuga ati uwo bahitanye nawe baba bahimbana no kumushyingura, ariko uwo batahitanye yagira n'uruhare mu kuzikongeza. Aho kuko n'ubundi yarashwe avuga, bari namutwara ku modoka imutwara azamuye ikiganza, kuko n'ubundi uribaza pamoja n'aya magambo arimo kuvugwa n'abantu bamuhumuriza, barimo na Biden n'abandi bose, urimo kuvuga Trump, ubundi dufata ingero ebyiri. Amagambo ari bugarukane mu mitingi. Icya kabiri, sipozo ke Trump yatsindwa amatora yararasiwemo bishobotse. Amerika ntabwo ari igihugu wabwira ngo babyuke batwika ibyo batwika n'iki byose, ariko nanone ntabwo ibisasu ari amashaza, ku buryo Amerika yakomeza kuvuga imyato n'ibigwi n'amasasu muri mitingi. Amerika ni igihugu kirimo kugenda gihura n'ibibazo bigaragaza yuko ari igihugu nacyo nk'ibindi ku isi, ndetse mu minsi iri imbere uzumva n'amagambo avuga ati nubwo rwose muri abakire ariko natwe turabahiga mu by'umutekano. Ubwo nshatse kuvuga
aho bazaba barakoze amakampanye nk'aya ngaya bakagenda basoza nta incident majeur nk'izi ngizi zibayeho, bakavuga bati mubona bagenda buriya ariko ukumbe burya bwose nabo ni abantu nkatwe. Icyo cyo cya mbere. Ariko icya kabiri ibyatubaho nabo byababaho. Ubwo ndavuga nk'abanyafurika ino mitingi bazayikoresha bavuga ati ntukadukanga mwe murasa n'abakandida perezida. none se Marisha Karama, ubu umuntu yavuga ko bisize hehe inzego z'umutekano z'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, imaje yabo ku ruhando mpuzamahanga? nibyo nakubwiraga, ndabyisubiza nk'icyo maze gusubiza ubushize. Bamuhitanye zaba zisigaye mu kaga no kuba zifite ikinego kiri extreme kidasanzwe. Ariko nabwo kumurasa bakarasa uwamurashe bakamutwara bakagenda bamugeza aho akorerwa ubutabazi bw'ibanze. Ubwo urumva ko inzego z'umutekano n'ubu buryo bwa social media na media zikoramo mu isi ya none bashobora kwihuta mu mbaraga bafite bakabibyazamo kari success scenario kurusha yuko bari kuba bashinzwe kurinda bamuhitanye. So urumva rero abanyamerika niko babikora, bazabikinamo amafilime. Ubu se ko bakinnye filime yuko muri Vietnam batsinze intambara, Rambo akagenda akica abantu ngo ari umwe akarambika igihugu cyose byose. N'ubu ngubu baraje bavuga bati mwatubonye, ariko bamutagatinze ariko ntibamubona bitewe n'inzego zacu. Kandi ariko abantu bashaka kurinda umutekano w'umuntu muri mitingi bakanahitana uwagerageje gukora ikintu, nubwo abapereza gikomeje ntabwo nabwo wabaveba, kubera ko ndimo kureba ku mashusho ukuntu bano bantu baba barinzwe, ukabona ko nabwo ari uburyo budasanzwe. Urebye amatsinda yagerageje kumwevakiwa bakamujyana, bakoze akazi gakomeye. Burya kurinda umutekano ni mpamvu umutekano urindwa, harindwa ikiba kiri expected ko gishobora kuba. Rero kubwo inzego z'umutekano zahuye n'akazi zirangaje gukora, zihora ziteguye gukora, ntabwo wabiheraho uzinenga, ahubwo wabiheraho ureba zitwaye gute, uwo barinda bamushyijije bate. Nyine nicyo ziberaho, cyo ntacyo bazive, bazakoza akazi kazo. Ariko kubw'abanyamerika Americaine nawe urabizi, bo ntibashaka abantu umuntu uzavuga yuko rwose habaye igihungabanya umutekano w'umuntu, bazabiharira abanyafurika n'abo muri Aziya gusa, kandi nabo uruzi bibamereye nabi. Babiharira abanyafurika se bavuge ko ariho haba urugomo gusa? None buriya umukandida w'umunyafurika ashobora guterwa ibuye, uwabo bamuteye urubombe cyangwa urusasu, ariko bajya gukina bakavuga, nibyo nakubwiraga byo muri Vietnam, bajya gukina bakavuga ati muri Afurika ukuntu ari ahantu hadasobanutse, abakandida barahigana bakabishyira. Buriya ari muri Afurika bahita babishyira ku muperezida w'igihugu, urumva? Ariko boreba ahubwo umuperezida w'igihugu uhanganye na Trump ni urimo kumuha pole. Ni rwa ruhare rwa media ikora itavugisha ukuri ngo ishyire ukuri hanze, yereka abantu yuko uko byagenda kose isi ni imwe, icyabaha cyaba na hariya, nubwo bafite amafaranga bagerageza ibyo nyine kubihindura bakabikora paradox, bakaba bakwereka isi sura. Mbega muri make abanyamerika birashobora kugira nk'igitambo cya misa, kandi ari amasasu yaturitse. David Eugene Marshal, reka tugushimire ko duhaye umwanya. Murakoze cyane. Ariko icyo mutambajije ntabura kuvuga uburyo ki incident nk'iriya ishobora gushyira imbere umuntu mu majwi n'ubundi wari usanzwe utekerezwa gutsinda. Yewe ku bwanjye kumushyira imbere cyangwa kumucisha amazi, ahubwo kumushyira imbere gusa utangiye kuraswa uri umukandida none uba perezida. Mu bihugu biri demokratike nawe utekereza ku mutima wawe, umuntu yari muri mitingi y'abamukurikira, urumva? Bishobora gutuma n'abatamukurikiraga bamukurikira, kubera ko abahindutse nk'intwari iri kubapfira. Reka turekere aho ngaho tutakubagana. Urakoze cyane Marisha. Icyumweru n'ibyacyo kimwe nuko nawe yabipanga nyine kugira ngo agaragaze ko ari intwari. Ahava kandi ibyo atubujije ko ibintu byose ngo twagiye tubihindura plank, abipanga kugira ngo abone amajwi. Burase riranira aha, hari ikintu bita riranini ntuza nitiro bya bintu nyamona abagore bitera secret service. Kandida perezida, umuntu wigeze kubaho perezida, noneho mu ntambwe 125 hakaba nta nzego z'umutekano zihari. Tekereza icyo kintu, intambwe 125 umuntu yigeze kubaho perezida, kuba yarigeze kubaho perezida w'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika byonyine bimuhesha uburenganzira bwo kuba arinzwe
ongeraho noneho ko ari presidential candidate. Noneho uje ahantu runaka ku buhangange n'ubukaka bw'inzego z'umutekano za leta zunze ubumwe za Amerika, bakaba batazi ko hari umugabo winjiye mu nzu uri hafi aho muri metero 125 akinjirana imbunda, agaca muri iyo nzu akurira, imbunda barazigendana ni nka telefone, agaca muri iyo nzu akurira akagera hejuru yayo. Muri Amerika imbunda barazigendana ahehe? Ugiye muri supermarket, urumva bino bintu. Nabonye hari uvuga ngo uriya hari umunyamakuru hano muri Amerika niwe wavuga ngo bigomba kuba investigated, basobanurira abantu uburyo uwo muntu abaca muri humi, kuko twebwe tubona mu bindi bihugu naho twari turi kandida perezida, wigeze kuba perezida, ukiri perezida, uburinzi niyo wareba n'ahandi no muri za Uganda ubwo Museveni yiyamamazaga muri 2021 aho yabaga ari buryo habaga harinzwe. Turebe hano uko byabaga bimeze, ntabwo bavuga ngo munambwe 120 byonyine se nta parking hano wabonaga ko ba Philippe na ba Habineza, buri mukandida wese yari afite abantu bo mu mutekano bagomba kuba bamurebera umutekano ukomeza. Noneho abuvuga atekereza ko nta ikindi kintu cyane haba abuvuze ntabwo bigeze baba perezida. Uriya yabaye perezida, kubarega warabaye perezida byonyine ntabwo bivuze ngo kubera ko washoje manda ariko nyine ngaho genda uko wishakiye. Yabaye urabona ko Trump ubutegetsi bwe yahaviriye ku butegetsi nta na rimwe yigeze ahabwa iyo heshima, icyo cyubahiro cy'umuntu wabaye. Ubu umuntu wabaye perezida nyine ex perezida muri Amerika bagira n'amakaritsiye yabo baturamo muri protocol, ibyo byo ni ku isi yose bagira ibyo bemere mu myumvire ya Trump, ariko nawe ashobora kubyanga kuko wibuka yuko hari ibyo ajya yanga n'igihe yari perezida bamuhaye ibirara byanga yishyiriraho ibye. Ibyo wenda byo gutura n'iki bijyanye n'imyumvire ye nuko ateye ashobora kutabyemera, ariko ntabwo bivuze yuko akazi kaza nzego z'umutekano ku muntu wigeze kuba perezida, ku muntu uri umukandida wiyamamariza kuyobora igihugu gahagarara. Badukorere ubwo nyine baturebera ukuntu muri metero 125 umuntu yahageze. None iyo mbunda uvuga muri Amerika wemerewe gutunga imbunda y'ubwirinzi, ntabwo ari ukwikorera icyo kintu cyose, ntabwo ari ni pisto yarasa muri metero 125. Turaza kureba ubwoko bw'imbunda z'amanywa y'icyumweru n'ibyacyo. The Real Talk. Biracyava mu